imiswe na Anglican Church y'u Rwanda ariko tubikoreye Gafcon. Gafcon ni umuryango turimo wese muri community Anglican, turi abanglican benshi bibereye ahangaha rero kubera yuko ari jyewe chairman wa Gafcon, ari jye muyobozi mukuru wa Gafcon muri iki gihe. Ikindi cya kabiri bibereye ahangaha kubera yuko twemeye kumurobanura nk'umwe episkopi mu itorero Anglican ry'u Rwanda, ariko twarangiza tugahita tumutransfera cyangwa se tumwohereza kujya gukora aho hose hari communion messianica. Communion messianica ntabwo iri muri Middle East gusa, ahubwo n'abantu bavuye muri community musulman b'abakristo bari hirya no hino ku isi. Ubwo rero nuva yuko mu by'ukuri birafokasinga aho ngaho muri icyo gice cyangwaho, kandi benshi niho baje bava, ariko we aba mu Budage. Kuki abatimikiwe ahaturuka kuko twanyara mu Nyasudani cyangwa se enda muri province? Iyi ngiyi nicyo twita ivugabutumwa. Ni ivugabutumwa ni ukuvuga ngo we nta torero ryari aho ngaho ryari mushyikiye, yashobora mu mwaka ushize yagombaga kwimikirwa i Jerusalem, ariko kubera ibyo munsi mwese byabaye Jerusalem icyo gihe iyo migambi yarahindutse. Bihindutse rero kubera ko ari n'ubundi ari Gafcon yabikoraga, twemera kubikorera hano iwacu mu Rwanda. Ubu ni mufite ijambo nka province y'u Rwanda? Ubu ni jyewe mu episkopi mukuru, we ni jyewe mufite ijambo kugeza igihe diocese izakurira ikagira sinode yayo, ikagira ikagira ubutegetsi bwayo, hanyuma tukongera bakahita bagira sinode yabo, noneho bakicara bakaba bamufata account. Ariko kuri ubu ngubu ni jye mu episkopi mukuru, we ntabwo ari wenyine gusa, ni jye mu episkopi mukuru w'uyu nguyu, ni jye mu episkopi mukuru wo muri New Zealand, ni jye mu mukuru w'aba abari mu Burayi, mu Bwongereza igice kimwe, mu France igice kimwe, mbega icyo twita Europe network ya Europe. Rero hari benshi bagiye babyarwa na Gafcon bari hirya no hino bataragira province yabo. Abamaze kugira province yabo nk'itorero Anglican ryo muri Amerika, nk'itorero Anglican ryo muri Brazil, abo bafite abepiskopi babo bakuru, ariko abandi batarabagira ni jyewe rero bakurikirana mu izina ry'abandi bepiskopi bakuru.